Nikaribu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha nk'ibisanzwe niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke kandi nawe tubana umunsi ku wundi ndagushimiye cyane kuba ufata umwanya ukumva inama mbagezaho kandi zibafitiye akamaro ndubatse ibintu ngiye kubabwira mu by'ukuri ni ibintu nshobora kuba mfitiyemo inararibonye cyangwa se mfitiyemo ubumenyi kuko burya iyo wateye ikirenge ukagira ahantu ubara inkuru z'aho hantu neza kuko waziboneye wowe rero ukiri umusore cyangwa se umukobwa ndashaka kugira ngo utege amatwi wumve ibi bintu bishobora kugufasha cyane mu kuba wafata icyemezo nyacyo mu gihe uhisemo umukunzi ibi bintu uko bimeze kose ni ibintu bishaka kukubuza gukora cyangwa se wirinda kugira ngo nufata umwanzuro wawe uzaze ari muzima cyane si bose baca mu bukobwa cyangwa se mu busore bakabivamo bajya gushaka ingo bakiri amasugi cyangwa se bakiri imanzi hari igihe uhura n'ibintu byinshi bitandukanye cyane mu buzima ugasanga iyo etape ntabwo yaguhiriye kuba watambuka muri ako gatimba cyangwa se muri iyo costume uvugutse ya wa munsi urageze kandi koko ngiye ndi imanzi cyangwa se ndi isugi so ikintu cya mbere ahangaha ugomba kwirinda cyane ni uguhitamo umukunzi ushingiye ku mibonano mpuzabitsina ushobora kuba waraciyemo hari igihe rero uhura n'umuntu mu by'ukuri ukumva yuko yakuryohereje mu buryo butandukanye cyane ariko ugafata umwanzuro utabitekerejeho ushingiye gusa kuri icyo kintu kimwe ariko utitaye ku bindi byinshi bishobora kuba byagufasha kureba ejo hazaza hameze gute ikintu icya kabiri ahangaha nacyo ukwiye kwirinda hari igihe wicara ukabona yuko imyaka yawe yagiye kuko iyo bavuze ngo ufite imyaka 18 cyangwa se warangije amashuri abanza muri makeya utangira kwiyumva yuko ukuze cyangwa se uri tayari guhita winjira mu kubaka urugo ukumva yuko uri capable ariko udatekereje yuko hari ibindi bintu byinshi cyane ugomba kubanza gutegura mbere yuko winjira muri icyo gikorwa nyamukuru cyo kuvuga uti ngiye gushaka urugo hari ibintu byinshi rero ugomba gutegura mbere yuko ufata iyo myanzuro udashingiye kuvuga uti mfite imyaka 20 cyangwa se 21 ndi ready kugira ngo nshake so imyaka rero ntizagushuke kuko ni kimwe mu bintu usanga abenshi bagwa mu mutego bavuga ati ya naringejeje igihe cyo gushaka ariko mu by'ukuri hari ibintu byinshi wakagombye kuba wategura mbere yuko winjira mu rugo cyangwa se ushaka umugabo cyangwa se umugore ikindi hano cya gatatu uricara se nawe uri wa muntu umaze imyaka 40 cyangwa se 30 n'iyindi mu rugo ukabona yuko mu by'ukuri urakuze bihagije kuko nawe uribona ukavuga uti ya ntago bisanzwe imyaka ngezemo ngomba kwihuta nkajya gushaka muri makeya muri wowe nta nubwo wumva yuko uri tayari kuko hari ibintu byinshi ugomba kuba wategura cyangwa se ucamo kugira ngo ugere aho ngaho ho kwitwa ko ugiye kubaka urugero nta nzu wari wabona uracyakodesha urundi rugero nta kazi ufite ariko nubwo imyaka ubona yuko igeze muri za 40, 30 n'iyindi ariko ukabona ko bya bindi navuga yuko bituma uba umugore nyakuri cyangwa se umugabo ntabwo wari wabigeraho so ibyo rero kuba wumva yuko imyaka yageze kure cyane ukumva yuko ugomba gushaka kuko ari iyo myaka igupushije ntabwo ari byiza cyane banze utegereze ugere kuri za nzozi ubanze wuzuze za nshingano ushaka kugira ngo ugereho mbere yuko winjira muri cyo kuba umugabo cyangwa se umugore hari igihe wicara ukumva yuko ufite irungu cyangwa se nta zindi nshuti ukaba ufite umuntu umwe rukumbi cyane ushobora kuba muganira kuri ubu ngubu icyo kintu rero kirungu ukumva yuko nta wundi ushobora kugikemura atari uwo mukunzi cyangwa se uwo muntu mubana in touch cyane uwo muntu ukuzi cyane ukabona rero nabyo birakwihutishije cyane urumva wifuza yuko washaka
vuba na bwangu kubera yuko waruri mu bwigunge rero icyo ntikizagutere guhita ushaka kuko akenshi ubwo bwigunge ufitemo mu gihe utari wabona ibintu bigutera morale yo kuba wajya hanze ugakora ibintu bitandukanye n'abandi so iyo winjiye muri urwo rukundo uvuga uti kubera ubwigunge kuko ari we muntu umwe gusa unzi niwe umfasha niwe ukora buri kintu cyose reka bari bwongeye kurongorwa ibyo bizatuma urwo rukundo rwanyu ari wowe rukwafekta ndetse n'uwo urujyaniye rumwafekte kubera yuko muri makeya ntabwo uri sociable so bisaba yuko ubanza kumenya uti ese mpagaze gute muri societe ese mbanye gute n'abantu mbere yuko wikonekta kuri uwo muntu kuko nawe n'umwinjiza mu buzima bwawe azumva yuko muri makeya ashaka kuba nk'uko nawe wowe umeze so ni byiza rero kumenya uburyo witwararika muri societe nabyo ni ibintu bizagufasha cyane ntumujyeho gusa kuko umva yuko yakumara irungu ahubwo umujyeho uzi neza yuko mu by'ukuri nta rungu ufite ahubwo ushaka kugira ngo wuzuze urukundo rwe aho kugira ngo umujyanire kuko kuba wiyumva yuko ufite irungu rya buri kanya kuko ashobora no kubirambirwa siko niyo wamugira uhanze so kuvuga ko ari uzakumara irungu ahubwo nawe ashaka kugira ngo abone umuntu ushaka kumuza mu buzima kandi buzuzanye ntuzashake umuntu kuko ufite ikintu cy'inyota cyangwa se ukeneye ubufasha surtout bw'amafaranga cyangwa se no mu bindi bintu bitandukanye ushaka kubona umuntu mu by'ukuri yuko ari umukire cyangwa se afite amafaranga afite akazi runaka amaje kugera kuri poste iyi n'iyi uti mu by'ukuri kuko ameze kuriya ndumva nta wundi muntu ushaka guha urukundo urwo rukundo rero rushingiye ku bintu nta nicyo rushobora kuba rwageraho kuko mu by'ukuri iyo ukunze umuntu ufunga uwo mutima n'ayo maso yo kuvuga uti hari icyo namubonyemo afite amafaranga yamfashije cyangwa se nzamujyaho azafasha umuryango wanjye azamfasha kwishyura ishuri azamfasha ibintu n'ibi ni ikintu uguye kwirinda cyane ntuzajye ku muntu kuko wamubonyemo ubufasha ubwo ari bwo bwose ahubwo uzamujyeho wabitekerejeho kabiri ikindi uzirinde kujya ku muntu mu by'ukuri kuko wahuye n'ibyago runaka akagutera inda cyangwa se iyo nda ukayimutega abakobwa kenshi iyo bagukunze cyangwa se hari ikintu bakubonyeho hari target ashobora kugutega n'uwo mutego akavuga ati ya reka ntware inda ye kuko ejo cyangwa ejo bundi ntabwo ashobora kwihakana kuko muri mu mutima w'uwo muntu cyangwa se ntuzi ibyo ari gutekereza ntuzi n'impamvu ki muri kumwe nawe so ni byiza rero kwirinda kuba watega umusore inda uvuga uti nayintera ndahita mujyaho cyangwa se uyu musore yaguteye inda mu buryo butunguranye ukavuga uti uko biri arabinsabye kandi nta rukundo nari mufitiye ni ibintu twakoraga nzi neza yuko nta kintu gishobora kuvamo ariko iyo uri muri kiriya gikorwa mu by'ukuri ni igikorwa kirema umuntu ntabwo ari igikorwa ukora mu buryo bw'imikino so mu gihe rero wabitekerejeho mbere yuko winjira muri icyo gikorwa banza umenye n'ingaruka zacyo ni byiza yuko kubitekerezaho mbere yuko ubyinjiramo ni byiza hari ibintu byinshi bishobora guproteja yuko ushobora kurema ushobora kuba mwagira icyo mukora kugira ngo umwana aboneke hari udukingirizo hari birth control ushobora gukoresha hari ibintu byinshi cyane ushobora gukoresha byatuma icyo gikorwa kitabaho so rero ntuzamugeho kuko uzi neza yuko watewe inda kandi nta bundi buryo nta handi hantu iwanyu bakwirukanye ibintu bimeze nabi utimugiyeho ko biri cyangwa se reka nimutege ahubwo uzajye ku muntu uzi neza yuko ufitiye urukundo kuko kumujyaho uzi neza yuko hari imitego cyangwa se hari ubwo bundi buryo ni ibintu bizabavuna mwembi muri urwo rukundo rwanyu ikindi uzirinda hari abantu bakundana ukabona yuko mu by'ukuri bamaranye imyaka n'imyaka bari kumwe sibyo ariko utazi neza destiny yawe ni iyihe ukabona mumaranye imyaka 8 hari umuhanzi nigeze kusoma inkuru ze aho ngaho mu Rwanda wigeze kuba yakundana n'uyu mukobwa niba ari imyaka 8 twababonagaho ko ari nka
nka couple kabisa izwi cyane ariko mwabonye aho byarangiriye aho umusore yaje gushaka umukobwa umukobwa nawe undumva ubu ngo yarabaye umuhanzi kazi uraho ngaho n'umusore ndumva ari umuhanzi si baza muzizo nkuru so kuba rero wajya mu rukundo ukavuga uti uko biri uyu muntu maranye nawe imyaka 7 8 niwe tuzabana niwe nzahura urukundo ariko ntabuzaho ubwira ibintu bigeze no uzirinde kuba wagendera mu kigare ikigare ni ikintu kitameze neza cyane usanga urubyiruko hano hanze rwugarijwe n'iki kintu cyo kuvuga bati kanaka yashatse mugenzi wanjye yashatse kubera icyo ari ngewe nsigaye inyuma so kuba wagendera mu kigare ngo kukanaka yashatse nanjye ngiye gushaka ntabwo ndamara amezi abiri ntabonye wa muntu nanjye tubyumva kimwe ni ikintu ugomba kwitondera burya ngo ingendo yundi iravuna cyane mu kuba yafashe uwo mwanzuro akajya kuba yashaka nuko yumvaga ko igihe cye cyageze kuba rero wowe wagendera mu kigare uti bari abantu basaga neza cyane mu bukwe bari bameze neza bari bari ku myako you know uti nange ngomba kubigenderamo ni ikintu ugomba kwirinda cyane mu gihe ugiye gufata decision yo kubuguti giye gutangira ubuzima ubwo rugo so ibigare ugomba kubyitondera cyane ntupfe gufata imyanzuro utabanje kubyigaho uzirinde kugendera ku moko urimo urashaka gufatisha mu rukundo ahubwo uzareba umuntu ugukunda ni muntu ki nicyo akwereka sibyo hari abantu benshi usanga bahutaza cyangwa se banga gutanga urukundo bitewe n'uko aho akomoka cyangwa se ubwoko ari bwo cyangwa se umuntu umusabye urukundo ni muntu ki ukabona ibyo ni ibintu nabyo bitari byiza cyane mu rukundo burya ibintu by'amoko ntabwo ari byiza cyane mu gihe urimo urashaka inkora mutima yawe so ni byiza rero yuko wirinda icyo kintu uvuga uti oh kuko ari mwene wacu ngomba kumushaka ariko hari umuntu mugenzi wawe wakweretse urukundo nyakuri ukugendeyeho amanywa na nijoro ariko ukamwima urwo rukundo kubera yuko uzi neza yuko mudahuje ubwoko ni umuzungu se urumwirabura you know cyangwa se ubwoko runaka nawe ni ubwoko runaka ukirengagiza yuko ubwoko ntacyo bumaze mu rukundo so akenshi rero ni ikintu ugomba kwirinda kurebaho cyane cyangwa se gutsindaho iyo umuntu akwereka yuko agukunda mu by'ukuri uzamwakira uko nguko kandi ubimushimire kuko urugo nyakuri rwubakirwa ku rukundo ntabwo rwubakirwa ku bwoko wakunze ubwoko ntacyo buba bumaze mu by'ukuri ikindi hano hari igihe witonda ukajya mu bukwe bw'abantu ukabona uburyo bambaye ukabona uburyo badekoye cyangwa se ukabona uburyo batwerereye ukumva yuko nawe kwake saswa ibyo bintu bigomba kukubaho so nabyo ukabona yuko decision zawe uzifashe zihuse cyane bitewe n'ibyo bintu ushaka kuba wabonye uti yari yambaye neza yari afite abantu bamuserukiye you know ukumva ko ibyo bintu wabonye nawe exactement bishobora kuba nk'uko nguko so ibyo rero nabyo ukabona ariyo decision ifashwe cyane mu gihe urimo urashaka urugo kuko ushaka kugira ngo wigereranye na ba bantu ushaka kuba wabonye icyo rero nacyo nabwo ari ikintu cyiza ukwiye kwirinda mu gihe uvuze uti ngiye gushaka urugo cyangwa se umukobwa cyangwa se umudamu umugore umusore so ni ukwirinda mu by'ukuri kugereranya urugo rwawe cyangwa se urukundo rwawe n'abandi ushobora kuba wabonye hirya no hino ikindi hano ntuzapime gushaka kuko wumva yuko ukunda abana cyane hari abantu bakora herere burya mu rukundo cyangwa se mu bantu bubatse ukumva yuko ikintu cya mbere gitumye ushaka n'abana nanjye mbe nk'aba kanaka mbe nka murumuna wanjye mbe nka mukuru wanjye mbe nka musaza wanjye yarabyaye njyewe ntari nabyara ukumva yuko winjiye muri urwo rukundo target yawe ari imwe gusa ari ukubona yuko ushobora kuba wabyara
Iki ntabwo ari ikintu cyiza rero iyo ugifite mu bitekerezo uvuga uti ngiye gushaka kubera abana kuko burya mbere y'uko abo bana baza muri uwo muryango wanyu Imana yabahaye umugisha abo bana bakaboneka ujye ubanza utekereze uwo muntu uri imbere yawe uwo muntu murimo murakundana kuko abo bana ntabwo bari kuboneka uwo muntu adahari. So ni byiza rero yuko ubitekereza usimbuze yuko wakwanga abana niyo mubabonye ahubwo tekereza kuri uwo muntu muri kumwe nawe uti ese uyu muntu n'aba bana ejo cyangwa ejo bundi bazakura bazava mu rugo ese ntago bazaguma ari impinja nabo bagomba gushaka ubuzima bwabo. So uwo muntu rero muri kumwe nawe ni uri très important cyane n'abana nabo bakaba très important kuko burya ni amaraso yanyu mwembi ariko ntuzajye gushaka aricyo kintu ushyize imbere cyane ahubwo ushaka uvuga uti ese uyu muntu nzanye mu buzima bwanjye ni muntu ki tuzarira gute bizagenda gute. Ikindi hano ntuzashake kubera yuko ubona yuko urungano rwose rwashize muri karitsiye cyangwa se mu nsengero hano hariho hose mu by'ukuri iki ni ikintu kigaragara cyane kiba kimeze nka competition ngiye ni ibintu nabayemo nabonye mu buzima busanzwe ubona yuko nko mu rusengero kanaka yashyingiwe nanjye ni ngewe nkurikira wako kanya ukabona yuko barabyihutishije buri muntu wese yumva yuko kuko kanaka yashatse nanjye ngomba gushaka ukabona mu by'ukuri mushatse mutaniteguye mutazi nibyo mugiyemo ahubwo kuko kanaka yakoze biriya nanjye ngomba kubikora rero ntuzashake kubera yuko kanaka yakoze biriya cyangwa se runaka yakoze biriya uzirinde rero kumva yuko usigaye uri umwe gusa ku kibuga acana n'umugani mu kinyarwanda bati uwitonze arya ibihiye so ni byiza rero kwitonda ukarindira uwawe ariko utigereranyije n'abandi kuko bose barangiye abo mwigani bose you know ibintu byose byarangiye buri kintu cyose kigira umwanya wayo umwanya wabyo na Biblia irabivuga ati hari umwanya wo guseka wo kwishima hari umwanya wo kurira you know kunezerwa n'ibindi byinshi cyane you know so ni byiza rero yuko urindira umwanya wawe aho kugera uvuga uti karitsiye yose yarangiye ni ngiye ngenyine nsigaye so iki ni ikintu kimwe ugomba kwirinda cyane uzirinde gushaka mu by'ukuri ushingiye kuri bote cyangwa se ubwiza cyangwa se ushingiye ku mashuri cyangwa se ushingiye ku mitungo runaka iyo ari yo yose iyi niyerere abantu benshi bakora muri iyi minsi ari abasore namwe ibyanyu tujye twarabimenye musigaye mureba abakobwa bati ye ateye neza turiya niba mbonana nawe ibintu bizaba bimeze neza umukobwa nawe ati umufuko we uhagaze neza mu by'ukuri uriya yanzahora ndi ku myako hanze bazandeba bavuge ati uriya ni madamu kanaka ariko ntiwibande n'icyo ufite mu mutima gitumye usanga uriya muntu so iki rero ni ikintu ukwiye kwirinda cyane ntuzabone umuntu ahagaze hariya ngo wumve yuko uri proud yuko wahagarara iruhande rwe ariko mu mutima neza uzi neza yuko nta kintu kirimo kiri empty so ibi niho usanga intonganya niho usanga intambara zitangira mukagenda muri ibyo bintu muzi neza yuko ejo cyangwa ejo bundi ubuzima buzabaho neza ariko ntabwo bushaka kubaho neza kuko hari ikintu cyatumye winjira muri urwo rukundo kandi icyo kintu rimwe na rimwe hari igihe kinashira sibyo hari igihe ujyana bwa bwiza bwawe wamara gukubitamo abana babiri cyangwa se umwana umwe ukabona shanje mazirabaye ukabona yuko uko wasaga ibintu byarahindutse kuko wamukunze ushingiye kuri ya bote cyangwa se wamukunze hari ikintu wabonaga kikwakira cyane kuri we muri kano kanya ukabona yuko gisa nkaho yahindutse amafaranga yagiye ubwiza bwatangiye kumanuka buhoro buhoro ariko ntabwo warebye wa mutima nyakuri w'urukundo ushobora kubonamo umuntu ukavuga uti ya musanze kuko hari icyo namubonyemo hari karitsiye namubonyemo nzima hari ibintu byinshi twahuriyeho ariko wowe wibanze kuri ibyo bintu gusa ibyo bintu materiel ariko mu gihe wamugiyeho ufite rwa rukundo you know no matter what icyazi icyo ari cyo cyose muzagifatanya kandi muzagitsinda kuko mutagiye mu rukundo kuko hari ibintu mushingiye so
inama naguha rero kuri ibintu byose nuko nabivuze nuko mu kujya guhitamo umuntu mu byukuri uzajye uhitamo ubonye hari umuntu muhuje muri byose sibyo wirinde guhitamo usa nkaho hari ibintu byinshi ujyanye muri urwo rukundo kandi ubona yuko bitagenda neza uzahitemo ubona uti uyu muntu mu byukuri arankwiye uyu muntu anyuza umutima kuko nicyo kintu cya mbere uyu muntu mu byukuri yujuje buri kintu cyose nifuzaga nk'umugore cyangwa se nk'umugabo so icyo rero ni ikintu kizagufasha cyane mu gufata ingamba nta kindi rero nabifuriza uretse ibyiza ndetse n'amahirwe menshi ndetse no gusenga mugashyira Imana imbere mukayisaba yuko yabafasha mu gutuma muhitamo mu by'ukuri uzi neza uti Imana uzame urugo nzubakiraho kandi rukomeye apana ibingibi byaje ejo cyangwa ejo bundi ukabona ubanye n'umuntu ibintu ntabwo bigenze neza ibintu bijemo intonganya yabitewe n'ibintu byinshi ushobora kuba wanyuzemo nibyo ngibyo rero ese waba ufite nawe ibindi bintu aho hasi muri comment ushobora kutwunganira ukatwereka nawe biradufasha cyane kugira ngo nabaza ndetse n'abareba iyi video ishobora kuba yabafasha kuko harimo impanuro nziza cyane ntiwibagirwe kumpa like kuri iyi video kandi wibuke wisharinge n'inshuti zawe kuri social media zawe kuri WhatsApp ndetse n'ahandi hose ushobora kuba ukoresha kugira ngo ubutumwa umuntu aba yatanze mu by'ukuri bugire icyo buhindura kandi bufasha abantu muri uru rugendo rw'urukundo naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose cha cha bye bye.